Sogokuru, sogokuru, umva, ngwino umbwire icyatumye umpamagara. Zana agatebe twicare. Zana. Ese wari wagiye he? Mbwira ikintu nyine watumye umpamagara. Jana kariya gatebe uze nkubwire, mwana wawe. Ngwino nkubwire rwose. Eba, banguka, banguka. Aha, agatereka hano ngaha nkubwire rwose, ibintu hano ngaha byakomeye. Ibiki byakomeye? Rero mva nkubwire rero, mwana wanjye Bwenge, umwuzukuru wanjye, urabizi ko ari umwuzukuru wanjye nkunda, ariko ndagira ngo rwose tujye inama. Ariko sogokuru, umbwira icyatumye umpamagara, siko naje ndimo ndakandagira amabuye ameneka. Mbwira icyatumye umpamagara. Nakubwiye kuza utuje, Bwenge, ukaba uje urimbura ibiti n'amabuye. Wowe tuza, ndakikubwira utuje, ushyize umutima hamwe. Ndashaka ko tukiganiraho dutuje. Okay sogokuru, ngaho mbwira icyatumye umpamagara. Nyine Bwenge, ikintu nashaka kukubwira ni iki ngiki: ndashaka gushaka undi mugore. Amayi nka rwasabahizi twataramye, ushaka gushaka undi mugore? Iyi, ndashaka gushaka undi mugore. Hakamenya niba urashaka gushaka undi mugore wo guteka mu isombe cyangwa guteka mu muceri. Ese Bwenge, umugore niyo wuzuye muteka mu muceri cyangwa mu sombe? Nibwo bwa mbere ngiye kumva ikimuga kivura amaga. Nyine Bwenge, ubwo ushatse kuvuga ko ikimuga ari inde? Nase sogoku, mvuze ko ufite ubumuga bwo mu mutwe naba nkasize? Nyine ntabwo waba ukosheje. Nyine ntabwo waba ukosheje, ariko byumvikana yuko ibyo mvuga aba ari bizima. Byumvikane ko ibyo uvuga waba ari bizima kuruta ibyo ngewe mba mvuze, kandi ngewe nkuruta. Byumvikana yuko unduta, unafite iminkanyari n'uruhara, ukaba ufite urusura nk'urwa Bruce Melody. Ubwo rero ngewe, ahubwo ngewe abantu bajya bambwira ko mfite agasura kameze nk'aka Tiger. Ushatse kuvuga ko ufite isura nk'iya The Ben? Iyi, ngewe gafite agasura kameze nk'aka The Ben. Niyo bakubwiye yuko The Ben afite agasura gahuruteye nk'ak'ifarashi. Bwenge, ushatse kuvuga ko mfite urusura rumeze nk'urw'ifarashi? Sinakubwiye wowe yuko usa ufite urusura nk'urwa Bruce Melody? Nyine urebye Bruce Melody ubonamo afite agasura nyine ko gusazamo ukuntu, agiye gusaza nyine. Mbese Bwenge, ushatse kuvuga ko Bruce Melody yashaje? Ubwo se ubwo byaba bishatse ubwo n'indirimbo ze zaba zishaje? Niba wagiye kumva Bruce Melody akazanamo abahanzi barenze, harimo umuhanzi twemera bita Joel Brown, ubundi akatazana noneho umuhanzi urenze twemera muri Afurika, akaba ari we nuza Diamond Platnumz, ariko ugasanga asohoye indirimbo bita Bya Pomu Bya Pomu. Ariko muze, Bya Pomu Bya Pomu yaba yari byari byo? Nyine nta mpano. Wowe wari ugiye kuvuga ngo iki? Igihe cyose nakwigishije umuco ntabwo wari wawumenya. Ariko Bwenge, nari ngiye kuvuga ngo ni amatama yiwe, ni uko uhise upfuka umunwa rwose. Ntavumvura ibyo wari ugiye kuvumvura kare. Harya wari umbwiye ngo ugiye gushaka umugore? Ubwo Bwenge, nyine ngiye gushaka umugore. None muri ibyo ngibyo urashaka ko wumfasha iki? Nyine nibyo ngibyo nari kukubwira, nagira ngo ungire inama, kuko hari umukobwa dukundana ubu ngubu mwiza, nagira ngo nyine ungire inama, umbwire niba twanaberana. Muze, urambwiye ngo ugiye gushaka umukobwa w'inkumi? Ii, ngiye gushaka umukobwa w'inkumi, ahubwo umbwire mu kwereka hano ngaha ndamufite rwose. Wakishakiye umukecuru ko nawe uri umusaza. Ariko si ubwo Bwenge, wowe wakubwira gushaka umukecuru mugenzi wanjye, wowe wamushaka cyangwa washaka agasore mujya kunganya imyaka mungana? Mbese genda kubwira yuko mfite gahunda yo gushaka, niyo namushaka se ubundi twaba tungana? Nashaka uwo mungana, ubundi ukora ibyo ushaka, ubundi genda ndakubwira ibiki, ushaka umukecuru niwe muberanye. Reka Bwenge, njyewe iwacu nta muntu w'iwacu wapfuye uko nguko. Ngo nawe wanyu wapfuye uko? Mbese muze, bapfuye barongora inkumi muze? Nyine Bwenge, ntabwo bigeze bapfa barongoye inkumi. Nawe bapfuye bandavura. Bwenge, wambabara ukangira inama cyangwa ukambwira nkajya kwishakira undi muntu ungira inama. Ngaho mbwira, uwo mukobwa mukundana ameze ute? Nyine ni umukobwa mwiza, ariko bereka ko ari igikara. None uko usa nka simirikwire, nkumva ari uwo mukobwa ari igikara, washatse uw'inzobe? Mbese ndashaka uw'inzobe mukuye koko, Bwenge? Noneho simirikwire n'igikara birahura? Erega uwo mukobwa ni mwiza, turanakundana, nubwo ari igikara ariko ni mwiza kandi turanakundana. None njya gushaka umuntu tudakundana kubera ngo ni ukugira ngo nshake inzobe? Sha, njyewe inama nakugira ni ugushaka umukobwa nako umukecuru w'inzobe cyangwa w'igikara, ariko ntushaka umukobwa w'igikara none. Umwana w'umukobwa? Ariko ubwenge nuko nawe nakwereka uwo mukobwa ngo urebe ukuntu ameze. Ni umukobwa mwiza cyane kandi nawe arankunda. Nose nimba ari mwiza, ari igikara, ubundi kweshye ko ubundi uzapfana n'ibikara? None se ubwenge, ko nyogokuru wawe yari inzobe, nzaguye ngume mu nzobe, mu nzobe, mu nzobe kugeza ryari? Ntuzapfana n'igikara. Uri igikara, akunda abakobwa b'ibikara, abakecuru b'inzobe, ubundi wazikundira abakecuru. Nuko uwo mukobwa twahuje, naho ubundi ntabwo ari mubi. Bwenge, nimukwereka nawe uzamushima, ngenda abizi. Shanjye nta nama nakugira pe. Ubundi ko ufite agasura kameze nk'aka Bruce Melody, ubundi wabura gute gushaka igikara? Bwenge, nubwo uri kudusabya ngo nuko turi ibikara, ariko nk'abafana ba Bruce Melody, n'ubundi Bruce Melody ntabwo ari igikara. Ariko se waririmbye bya pomu, bya pomu, nimba atari n'igikara ugasa nkawe? Nyine bwenge, ibyo bya Bruce Melody reka tubiveho, ahubwo wowe gira inama kuri uwo mukobwa wanjye, umbwire icyo twakora. Ok, gagenzi, uzane uwo mukobwa, ubundi nimushima ndaba mushime, ninamushima ubwo rero aragafata utwo tuzinge gutya mu bishanga atagenda. Ok, nta kibazo bwenge, ubwo reka ngende nze muhamagare, none ubwo ngubwo nawe ubanguke mukwereke nyine, ariko wasanga ari mwiza, ni ukuri bwenge. Ndaje, nimushima ndaba mushimye, ninamushima nibyo ngibyo. Bwenge, wowe uramushima, njye ndabizi kuri bumushime reka. Reka. Uramushima pe. Ubwo nyine ndaza. Nta Ndaza. kibazo, ubwo ngo nanjye reka muhamagare. Reka ngende, ndaza. Umugabo arananiye, ngaho sohoka ugende rwose. Ntabwo nabana n'umugabo hano atagira ikintu yinjiza. Wananiwe gushaka akazi, wirirwa ahangaha gusa mu nzu. Kuzi ko akazi kabuze koko, uragira ngo umuntu w'umusitari nkanjye njye kwikorera amabuye koko? Koko umusitari nkanjye njye kwikorera amabuye koko? Umusitari, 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 umusitari iki? Nzovu ko yikoreye, ko yayikoreye, byamubujije kuba umusitari? Se ngewe yakamwana n'izina mfite superstar, njye kwikorera amabuye koko? Njye gucukura imicanga koko? Ariko yaka, ntukiyemere. Ubu ngubu njyewe wanshatse nk'iki? Ntiwanshatse nk'umugore wawe? No wanshakiye iki? Kukubomora, ugomba kungaburira nkakubomora, hari ikindi se? Noneho muri make, abagore babaho bagashaka ibyo kurya, bakagaburira abagabo, hanyuma se abagabo bakazakora iki? Abagabo mugomba kubagaburira bakarya, bakabona imbaraga zo kubabomora. Nose ubu nariye nakubomora ko? Ariko yaka, wagiye ugabanya amagambo ufite, ukavuga amagambo afite akamaro. Ariko se mukakiriye, ubu iyo uza gusanga ndi kasugabo mu buriri, ubu tuba tukiri kumwe? Nyine ntabwo twaba tukiri kumwe. Niyo mpamvu rero ugomba gushaka ibiryo ukangaburira kugira ngo mbone imbaraga zo kukubomora neza. Umva rero yaka, twumvikane. Njyewe ndarahiye Mukakimenyi Tereza, ntabwo ushobora kongera kwinjira muri uru rugo utazanye iposho. Ariko mukakibi, abagore mwabaye gute? Ko waretse ninjira mu nzu nkaruhukaho gatoya, mu kanya nkajya kuvumba abandi hano haruguru, nkareba ko naho navumba n'uducupa tubiri, nkagaruka nkagutunganya. Nimba hari haruguru bari kuvuga ngo avuye mu bandi bagore, waretse njya kwiryamira ko? Ariko yaka, njyewe ntabwo ibi ngibi bishoboka. Uryama ibiki? Reka, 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 reka. Umva rero nkubwire, njye mukakimwe, mbabarira ndetse njya kwiryamira. Ntabwo bishoboka, ntabwo ushobora kwinjira muri uru rugo ngo nkuhahire ku manywa na nijoro. Ntabwo bishoboka. Amafaranga Ntabwo bishoboka. Amafaranga nagutakajeho ngutereta, ugomba kungaburira, urumva? Njyewe nkunda akazi kanjye ni ukukubomora, njyewe nkagutunganya mu Reka, reka, reka. gitondo. Reka, reka, njyewe Mukakimenyi, ibyo iwanjye ntibishoboka, ntabwo bishoboka. Ndamwinjira, No, njye reka. kurya. Reka, reka, reka. Mukaki Genda ujye gushaka iposho. Uransuzuguye. Ah, ubu mu mwanya muto uraza uvuga ngo natinze guteka, ngo none ngo ugiye kuburara. Oya. Kandi nta mafaranga y'iposho. Ahangaha nta mboga ziri hano. Imboga se zitunga umuntu? Ugura n'ikiro cy'ubugari hariya haruguru, ugafata utuboga hano Zana ugashyiramo indagara. amafaranga, zana amafaranga. Waza nkarya, nta nubwo fata, ugura ikiro cy'igitoki hano, ufate imboga hano, utereremo n'indagara, maze ndebe ko tutarya. Zana amafaranga. Ushyiremo n'ubunyobwa. Zana amafaranga nyine. Kugira ngo nze kugutunganya neza. None se barabimpera ubuntu? Va mu nzira, njye kwiga. Ntabwo bishoboka rwose, ntabwo bishoboka. Mukakime, urimo urarwana n'umugabo wawe. Bwenge, Reka. bwenge. Reka, reka. Bwenge, uyu mugore yansuzugura. Uyu mugabo yarananiye uyu. Tu muceceke aho ngaho. Mvuye hariya kuri uru rusaza dupfa, ariko rugiye gushaka undi mugore, none nawe aho ngaho ngeze aho ngaho. Nsanga Mukakimenyi arimo ararwana n'umugabo. Ubundi muri murapfa iki? Umva nkubwire rero waruhinja, nkubwire waruhinja, uyu mugore yananiye. Ngiye kuzamukubita, ngiye manuke Mageragere. Ngenda avuze ati: "Murima murapfa iki?" Nsubiza cyangwa ugende cyangwa ubundi murimo murapfa iki? Ko aricyo kibazo ndimo ndibaza, siko muncanze. Ngo ntabwo ashobora kungaburira, ngo ni akazi ngira. Akazi mukorera mu buriri ni gakeya. Ni akazi ugira? Umuntu w'umugabo ungana uku nguku, ufite ubwanwa, ni akazi agira? Mukakime, ibintu uba ukoze aba ari byo. Ubu ngubu mbonye n'amafaranga nagugurira agafaranga. Umva nkubwire waruhinja we, ayo magambo uzanye hano nagukubita nkabazirikanya, urumva, ngasiga mbaboheye hano, ngewe nkamanuka Imageragere kuri poti. Ayo ni amakangisho y'abagabo. Urabona wowe ibyo umwana akubwira atari byo? Data, reka nkubwire Bwenge, ngo uyu mugabo ashaka ngo ku manywa na nijoro arye, adashoboye gutanga iposho, ngo yirirwe aryamye gusa. Uretse kuvuga yuko ashaka nyine kumera nk'umukire, akagenda araritse uruda kuri matora yawe, nta kazi agira, aryamye ategereje yuko rero umugabo uriya saa sita na nijoro nka papa wanjye. Umva nkubwire Bwenge, ujye uyobora so hano, uru ni urugo rwanjye. Wowe uraza kuzana ubwo bunama bwawe hano. Ubundi uruhinja nkawe ugira uyu mukecuru ungana gutya inama nkana, ko nawe ari wowe watariye ubwenge. Umwana nkwiye kugira inama ngo nirirwa ndaritse uruta, akazi mukora mu buriri ntabwo gahagije. Yaka rero, ibyo ngibyo reka tubireke by'uruda ugenda uraritse uko nguko nka papa wanjye. Kankubaza, ubundi akazi k'abantu bakuru ukora ni akahe? Ni akazi k'abakuru nyine. Nase uragira ngo uruhinja nkawe ni ak'abakuru nyine? Ubwo se nawe ushaka kumenya ako kazi ako ariko? Ndetse ako kazi ntabwo kandeba. Ubu ngubu umva, ikibazo cyanyu nakinjiyemo nka minisitiri w'ingabo. Ubundi mwebwe murimo murapfa iki? Mumbwire ikibazo mbabajije, mumbwire igisubizo, uri kumva? Minisitiri w'ingabo? Cyakora ingabo zararenganye. Minisitiri w'ingabo w'igikuru ureshya na nzovu ni uwaheye? Yeka, utanuka. Umva, akapfuye katazuka. Urimo urangereranya na nzovu, urabona ndeshya nawe cyangwa ndamusumba? Ariko inzu impinja z'iki gihe zabaye gute? Wakapfuye kazi gusa ko ntabwo uturamenya nagira hepfo, ko nawe mu bananira urimo koko. Hey! Indi uterura, yeka, indi uterura, njyewe nawe nterura ukambasha. Nimba wanaterura aka kaboko kanjye sha, namenye yuko wenda uri umugabo. Uba wakanze Mukakimenyi, niko aba yakwihoreye, nawe akwicariye ntabwo wahumeka. Yego rata Bwenge, mumbwirire, ajye umumbwirira, wenda yakumva. Bwenge, ngaho ceceka. Ngewe Mukakimenyi ni umugore wanjye, ikibazo cyacu turagikemura. Ahubwo ikibazo ufitanye na sogokuru wawe waruje kutubwira ni ikibazo kimeze gute? Numva ko ahangaha ubaye umuntu muzima. Ubundi ahangaha sinumva ubaye umuntu muzima. Rero mva nkubwiye ikibazo cya sogokuru wanjye. Numvishe arimo arivugishwa ngo agiye gushaka undi mugore, nako n'undi mukobwa nawe basi, ntabwo ari n'umukecuru. Numva ko ahubwo sogokuru wawe ari umuntu w'umugabo. Numva ko agiye gushaka agakobwa kakiri gatoya kagomba kumusazura, kakamuvura za rubagimpande n'ibihaha byose, kakamusazura. Umva yuko akumira ari abafana ba Kiyovu. Yeka, ushyigikiye muzehe yuko ashaka umukobwa w'inkumi ku mana. Uzi kuza ahangaha uje kugisha umuntu inama, ubwo akavuga ati: "Ibyo ngibyo ni byo cyane," ahubwo ngo namugura n'agafanta. Ubu mubonye yamugura fanta kubera ibintu agiye gukora. Reka muzehe ashike agakobwa k'imyaka 16 cyangwa 17, ubundi kamusazura. Ubwo nanjye nshakira ahantu hari agakobwa gafite imyaka nka 18, nk'ako mu wa kabiri segonderi, nanjye ngende twibanire. Ubundi Mukakimenyi n'ubundi arashaje. Yego, Mukakimenyi waribatijwe niko. Yaka, ngo ugiye kunta ngo ndashaje? Hari iminkanyari ubona mfite? Nubona umugore mwiza nkanjye. Uzajya guhahira uzamushake. Umugore mwiza, ubundi abagore beza ni abagore bagaburira abagabo, ukamugurira n'agacupa hariya ku muhanda. Ese uri umugore mwiza nyabaki utangiye kumbwira ngo njye gupagasa? Niwe ugomba gupagasa nkarya. Umva, muceceke, muceceke aho ngaho. Ibibazo byanjye murimo murabizanamo ibibazo byanjye. Ata mukecuru, ubundi urimo urifuza yuko muzehe yifuza gushaka undi mugore? Rero reka nkubwire, Bwenge, muzehe dore arashaje, yakagombye kugenda agatuza, agasaza neza, ntajye mu bintu by'abagore. Ariko si ayo ni amagambo yayo. Uriya musaza ashaje ko agifite imbaraga. Urabona ashatse akakobwa kamusazura atagatunganya neza mu gisaso? Data, ese wumva ubundi niwe wanjye yaka uriraga ari muzehe wese uriya mukobwa? Reka mbane. Sinakubwiye, muzehe aracyakomeye. Areka muzehe, icyo gituma tugitoraguye hera. Yaka, ngikuye hano hepfo rega. Muzehe, ko mbona akabarega kagushiranye, waterera hasi kikagenda n'amaguru? Yaka, humura, nanjye nitugera mu buriro arampeka, humura. Yaka, ntibiri uri kumva biri kunuka hariya hirya? Ariko nanjye uzi ko ndi kubyumva te. Muzehe, ibi ni ibiki? Muzehe, wineyeho koko, wineyeho ngo wikoreye umugore? Reka reka, Bwenge, ni dukenya pe. Sha muze, rero yaba ari dukeya, sha wadiyaye. Ariko se muzehe, ubwo koko mugiye kugenda muryame mwayo mazirantoki? Cyakora mugende mubanze mwitawaza. Sha muzehe, ni agace k'inzara n'ubundi ikomereza. N'ubundi ndi kubona uwo mukobwa uhetse mu mugongo asa nk'ayo mazirantoki yari aho ngaho.